muraho neza, reka nizere ko mumeze neza cyane. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo tubasha gukora KYC ya PayBridge. Nkuko nabibasezeranyije nababwiye ko nzabaha video y'uburyo tubasha gukora KYC ya kabiri muri PayBridge. Uyu munsi rero navuze reka mbakorere iyi video ibafasha gukora KYC ya kabiri muri PayBridge kugira ngo ejo bundi tariki 12 dutangira kugurisha ruby zacu tuzabone uburyo tuzigurisha hano muri PayBridge. Mbibutse ko ntiwabasha gukora KYC, ntiwabasha kohereza ruby hano muri PayBridge cyangwa se kugurisha ruby hano muri PayBridge utari wakora yino KYC tugiye gukora. Niyo mpamvu iyi KYC ari ingenzi cyane. Nkurikira nkwereke akantu ku kandi. Mbere yo kugira ngo dutangire ndakwibutsa gukanda like kuri iyi video, unkandire na subscribe niba utari wakanda subscribe. Reka dukomeze. Nta kindi urakora rero, uraza muri account yawe ukande aho ngaho. Hano uraba winjiye muri setting. Hano nabakoreyeho video ya mbere yatambutse uburyo tubasha gukora KYC ya wallet. Y'uburyo tubasha guhuza iyi application iyi PayBridge nanuze na Ruby network. Hanyuma nurangiza uzaza urebe hano handitse account verification KYC. Hano uzaza urebe hano handitse account verification KYC. Hanyuma nurangiza uzagera hano hari ahanditse ngo no KYC. Hano urahabona. Hano nukuvuga ngo nufungura gutya, nukuvuga ngo niba utarigeze usaba KYC nyine icyo gihe hazaba hameze gutya. Nta kindi uzakora rero, uzaza ukande hano handitse stat basic KYC ID card passport. Hano ahangaha niho uzaza ukande. Hano tugiye gusaba KYC. Okay, noneho hano barakubwira ngo verify your identity card passport. Nukuvuga ngo hano nyine barakubwira ngo ushyiremo irangamuntu, ushyiremo imyirondoro mbega yawe. Gusa hano urabona harimo naho uri bwifotoze ifoto. Urifotoza ifoto imeze gutya. Hano hambere urahabona haranditse PIB. Nukuvuga ngo urifotoza ifoto. Ndaza kubigarukaho, ndaza kuhagarukaho hari ahantu mbereke uburyo wabasha kwifotoza iyo foto. Iyo foto niba utari bushobore kuyifotoza, urashaka umuntu agufotore, urafata urupapuro. Ndaje mbasobanurira akantu ku kandi kwa iriya foto bitewe nuko iriya foto ni ingenzi cyane. Okay, noneho uzaza hano ukande hano handitse ID card. Hano ID card niba ushaka gukoresha passport cyangwa se ushaka gukoresha irangamuntu. Hano uzaza uhitemo ikintu ushaka gukoresha. Passport ni visa nyine, ni visa passport nyine ya inde dusaba. Niba ari ufite, niba utagira irangamuntu niyo uzakoresha. Niba ari irangamuntu uraza ukande handitse ID card. ID card ni uburyo bw'irangamuntu. Okay, numara gukanda ID card hano barakubwira ngo ushyiremo nimero y'irangamuntu. Uraza wandike hano nimero y'irangamuntu nkuko yanditse ku irangamuntu yawe. Uraza uyandike hano, urahabona ahangaha. Uraza nimero y'irangamuntu uyandike neza. Nagerageje kubihisha bitewe nuko murabizi ko imyirondoro yawe nta muntu uba ugomba kuyigaragariza, uba ugomba kuyihisha kugira ngo hatagira amakuru bazagutwara. Nagerageje kubihisha rero. Uzaza ubyandike witonze, uyandike irangamuntu neza witonze. Ni kuvuga ngo nyine uzaba uyifite ku ruhande cyangwa se niba uyizi mu mutwe uzayandika. Noneho hano barakubwira ngo ushyiremo full name. Full name ahakurikiyeho ni izina ryawe riri ku irangamuntu. Uko ryanditse ku irangamuntu niko urarishyiramo. Uko ryanditse niko uri burishyiremo. Noneho uze ushyiremo na tariki igihe wavukiye bihwanye n'ibiri ku irangamuntu. Uko biri ku irangamuntu tuvugenda niba waravutse muri 2002 urashyiraho 2002 n'amatariki byose n'ukwezi. Ubyandike neza nkuko biri ku irangamuntu. Okay, country ni igihugu. Niba uri mu Burundi, ndabizi ko hano kuri channel yacu ya Darius Tech abarundi nibo benshi badukurikirana no kurusha abanyarwanda. Uraza ushyiremo Burundi. Hariya urashyiramo Burundi. Niba uri umunyarwanda ushyiremo Rwanda. Niba uri muri Uganda cyangwa Kenya urashyiramo Kenya cyangwa Uganda. Ushyiramo igihugu cyurimo. Okay, dore ya foto noneho nababwiraga. Ya foto iyi urafata urupapuro wandikeho rira jambo, urandikaho PIB gutya. Hanyuma ushyiraho n'amatariki y'uyu munsi igihe ugiye kubisabira nyine. Urandika, ni kuvuga ngo urafata urupapuro ufate n'irangamuntu yawe nkuko uri kubibona aho ngaho kuri iyo foto. Hanyuma urwa rupapuro wandikeho PIB ushyireho hasi amatariki y'igihe waprayingiye verification cyangwa se y'igihe ugiye gusabira nyine.
mbega nyine ni muri ubwo buryo urabikora, ubikore neza, bagufotora ifoto ibigaragaye neza, mbega nyine uri kugaragara neza, kuko nutagaragara neza ntabwo bari bukwemerera. Hanyuma hano hasi urashyiraho irangamuntu urayifotora imbere, ufotore n'inyuma. Nizere ko hano hantu muri kubumva neza cyane. Okay, noneho reka dushyiremo ya foto twebwe twabashije kwifotoza cyangwa se twifotoye. Hano wakwifotora selfie cyangwa se ugashaka umuntu akagufotora bitewe n'uburyo ushaka. Hanyuma uraza uhitemo niba ifoto urahita uyifotora ako kanya, cyangwa se niba urajya muri galeri uraza uyirebe. Icyiza nuko wabanza kuyifotoza ubundi ukaza kuyikura muri galeri, bitewe nuko nyine nibwo uba wabashije kureba niba ifoto yawe imeze neza. Uraza uyishyiremo ifoto yacu, ngewe nyishyizemo. Uraza uyishyiremo uyifotoze neza witonze, bitewe nuko iriya foto ni ingenzi cyane, kandi ugomba kuba ufashe urwo rupapuro rwanditseho iriya jambo PIB. Hanyuma hano hasi, ahangaha turaza dushyiremo irangamuntu hano turashyiramo ni igice cy'imbere, hahandi nyine haba hari isura nini igaragara, hari amazina yawe, hari imyirondoro mbega yuzuye. Hano turashyiramo igice cy'imbere, nayo uraba wayifotoye nyine bisanzwe, nayo uraba wayifotoye. Guys, nkwibutse gukanda like kuri iyi video. Niba hari n'igitekerezo ufite cyangwa se hari ikibazo ufite, unyandikira muri comment, ubundi nze nkigusubize cyangwa se nkufashe kuri icyo kibazo ufite. Gusa ikintu cya mbere turi kwibandaho muri iyi minsi, turi kwibanda kuri Ruby Network. Murazi ko iyi application ino ya PyBridge cyangwa se PyBase, murazi ko iyi ngiyi ariyo ejo bundi tariki 12 tuzatangira kugurishirizaho Ruby zacu. Uyu munsi tariki 10, ni ukuvuga ngo tuzagera tariki 10 tukiri kubitsaho Ruby. Tariki 10 utazaba arasoza kubitsaho Ruby, icyo gihe bizaba bimurangiranye, azategereza ikindi gihe cyangwa se ategereze Ruby ahandi hantu izongera gutangira isoko ryo kugurishirizaho Ruby. Mbambarabuye hakiri kare. Okay, hanyuma numara kuzuza ya myirondoro neza bicekinze, uzahita ukanda submit. Ugikanda submit, hano bazahita baguha message imeze gutya. Kuvuga ngo iyi message bakubwira ko ugomba gutegereza nibura hagati y'amasaha 48, ubwo ni igihe cy'iminsi 2, ni igihe gihwanye n'iminsi 2. Ariko hano ibyo bintu nabonye batabigenderaho, hari igihe ujya kubona ukabona nka nyuma y'amasaha 2 cyangwa nyuma y'amasaha 6 baragusubije. Hano rero ntabwo babigendera. Okay, numara kubona ko wabisoje uzahita ukanda okay. Hano uzaba wabisoje, hano bizaba byarangiye. Ni kuvuga ngo icyo gihe imyirondoro yawe uzaba wayitanze neza. Mbibutse ko ntabwo wabasha kugurisha Ruby ino verification batari bayemera. Hano ya KYC ya mbere twakoze, wenda wabasha gushyiraho Ruby, wabitsaho Ruby ariko ntiwazigurisha. Ya KYC ya mbere igufasha gushyiraho Ruby, ushaka no kuzikuraho wazoherereza muri Ruby account yawe, muri ya application ya Ruby Network wazoherezamo. Gusa ntabwo wemerewe kuzigurisha igihe iyi KYC utari wayikora. Ejo bundi tariki 12 rero twebwe niba batwemereye iyi KYC tuzaba twemerewe kugurisha Ruby. Niba utararebye video yabanje y'uburyo wabasha gukora KYC ya Ruby hano ya wallet mo, hano urebe video inyuma nayishyizeho uyirebe, iragufasha. Nanone niba hari ikindi kibazo ufite unyandikira muri comment, reka dusubire mu zindi video zirakurikiraho. Ni Darius.